umva mukone wanwari umugabo ariko numva yagaye cyane yambo iki nayagaye numva yagaye cyane yaragukoye cyokoza bro urakoze umbwira ngo ukeneye ikindi kinga kiguha ubizi neza ko nakazi twamenye listen twamenye nakazi ugira uri imbobo n'amafaranga ufite njyewe nkugurira telefone sibyo ikintu cyose ushaka waba ukeneye amafaranga ko mbaba guhejyanye muri abo bakobwa gendana nandi ikigoryo no sheri byibagirwe mpamagara mu izina ryanjye urarize I'm sorry. Yo, what's up in Kigali, Rwanda? That's me, so draw bang after bang after bang. So today we are back, I'm back with another banger. Yo, member, oh, that criminal, the cheerful boy in the place. Remember, God is able. Yo, pretty much today, you know, Nanti, the Rio Gasana, Mari Watabicheka. Yo. Another day, another blessings, kabisa. Yanaravuze ngo nimba uri mu rukundo, ukaba uri mu mujyi wa Kigali, ukaba uri mu Rwanda, ukaba uri ku isi. The real Gasana bagomba kumwikinga shuwa ko uri mu rukundo, ese uri safe. Yeri fresh and clean, nanjye ndavuga ati, thank you, Jesus, thank you. Mu rwego njyewe, iyo nabyutse narababwiye ngo ngende ndamanuka nkajya imihanda nkajya kumenya ukuntu gahunda zimeze, mafite ama appointment menshi y'abantu bifuza ko tubasukurira, eh? Yeah. Niyo mpamvu ndi kumwe n'umukobwa mwiza kabisa agiye kutwibwira yarahamagaye asaba ko twakora load test ndamubwira why not ta testing boyfriend we that's why turi ku nge hello beautiful hi urasa neza thank you amakuru yawe meza neza Oh, birachamo. Cyane. How is life? Ni check. Yeah. Uzuma meza gutya. Ni munanye. Munanye ndi kumwe nande. Nana. Yeah. Eh nana ariko rasa neza by the way. Rasa neza cyane. Thank you. Eh? Thank you. Rasa neza cyane. So nana, ufite aba boyfriend bangahe? Nana ko mbere ko tujya tweturitse gasana why are you rushing tugende gake nana ni muntu kimbuze usanzwe ukora iki what do you do for a living bijyanye n'ubuzima busanzwe yagenewe ubuzima busanzwe nana ni muntu ki okay sorry gato bari bamamagaye nana ni muntu ki mbuze usanzwe ukora iki n'ikora kugira nyine n'ikora kugira nyine kwinjiza amafaranga eh ibintu nkora nyine ni ibintu bijyanye na makeup artist okay ukora ibintu bijyanye na makeup ubwiza bw'abakobwa n'abagore babwire nyine bazaza bakorera umva ni na makeup welcome buri muntu wese ushaka ko mukorera makeup nago menda kandi nkora neza nago henda kandi ukora neza that really massive njye nk'ibyo ukora bikwinjiza amafaranga rwose ubuzima busanzwe na nyine ni mu mukino mukobwa umeze gute ubuzima busanzwe na nyine ni umuntu usanzwe umuntu usanzwe inshuti n'abantu okay ariko nakwicije izuba batubabarira nta kibazo hano twari turi akazuba kahise kahaza ariko nta bintu byahatari so nana ufite boyfriend twiganirire gake this is a little test wowe uba umbwiye ngo duhamagare umukunzi wawe uzi ko uje tugahita duhamagara umukunzi wawe oya tuba tugomba no kuganira tukamenya ko gahunda zimeze gake so umukunzi wawe ufite umukunzi ya bangahe umwe wenyine umwe umwe rukumbi hari ukuntu abakobwa bo muri kigali
usanga ngafite ngo umukunzi ngo umukunzi ngo bamenyera ngo iki ngo umuha amafaranga akagira umukunzi akunda akagira umumenyera umusatsi akagira umumenyera amafaranga y'inzu akagira ugira iki numvaga nawe ari uko nguko no way wapi wapi kabisa koko ibyo ngibyo bikora nyine usanga cyane cyane ku bakobwa nyine ba jobless usanga baba bakeneye aho ngabo bakorera buri kimwe cyose yego kumva ko umukunzi nyine bero gukemura ibibazo byawe byose ariko wowe ngewa ndihagije wow that's really much ari byiza kabisa kubona ko uvuga ati ngiye ndihagije ntagomba nyine amafaranga y'umuhungu nta kintu cy'umuhungu nyine ibyo bintu biba biri masi amashaka ni urukundo okay that's really massive ukeneye urukundo gusa cyane so umukunzi amara igihe kimwe na gute umwaka umwe wenda urenga ukwezi kumwe cyangwa abiri umwaka umwe urenga ukwezi kumwe cyangwa abiri urangegera ngaha kuri kumunga atazabona twegeranye cyane ariko nabibanje babizi ko ngende gusukura umujyi so nambwiye umukunzi wawe umaranye umwaka umwe so umwaka umwe rero ni muremure umwaka ni munini cyane kabisa so urabizi urukundo ni ups and down umunsi bimeze neza ejo bimeze nabi ngaho mwarwanye ngaho mwahe iki ni iki ngaho mwashwanye so nireba ngakoresheje kugira ngo ukiri kumwe n'umukunzi wawe right now ku buryo wumva wamamagara ukambwira agasana ndashaka kudukorana na rote test nkamenya umukunzi wanjye ukuntu gahunda zimeze ikintu cya mbere mu rukundo gituma abantu barambana cyangwa bakabamarana igihe kinini ni ukwihanganirana ko twese tuba turi abantu turakoseya iyo habayemo kwihanganirana ubuzima burakomeza hata umuntu ukunda uba ugomba kumwihanganira si byo yesi ni naryo banga ry'abantu bakundana banarambana rega kuko muba mwarahuye mukuze buri wese afite imico ye idahuye n'iyundi rero hari abantu batabitekereza akaba yumva ko umuntu nimba agiye mu rugo wenda cyangwa akundanye n'umuntu agomba kumva ko ari paradizo ibyo bintu bigomba kuba bibona bihora ari byiza urangije n'urukundo kuba njye nkundanye n'umuntu tukamarana niyo yaba ari ukwezi kumwe tutarashwana tutarambaza ikintu tugipfe yaba ari indyarya kuko ikintu cyose hari umuntu ukibona akavuga ko akuna cyitayeho ntabwo bindewe ariko undi utekereza ku kintu mukaba mwanagipfa nyatari kabisa uwo ni wowe uwo ngo ni wowe so reka nkubaze ni iki umukunzi ashobora kugukorera ukavuga ati noneho njye wapi kwihangana birahagaze kikaba cyatuma mwanga nkamureka kwihangana nyine bikarangira aho ngaho uzi mufashe ariko nshi inyuma akihagararaho nansaba imbabazi okay wait guca inyuma uvuga ni gute reke kunshi inyuma wenda tuvuge kwa kundi ufatira umuntu mu cyuho ari gukora nk'ikintu cyane inyuma ukamusangana n'undi mukobwa bari mu gikorwa ari gushya bari mu gikorwa none se bari mu gikorwa wenda cyo gufasha abatishoboye igikorwa cyatse kuvuga mu hagati y'abakundana kirumvikana ubwo rero mubonye hari ukuntu abahungu bihagararaho kavuga cyangwa wenda bitewe n'igihe amaranye n'uwo muntu bari kumwe bitewe n'icyo amushakaho iki akaba yavuga ati kuko umuhungu ijana ku ijana bazi neza ko undi muhungu arushywa no kugutereta iyo ari kugutereta biramuvuna ariko iyo amaze kugufatisha agufite gutya icyo yakora cyose aravuga ati dushwane nyuma y'ukwezi nyuma y'icyumweru nyuma y'iminsi ibiri aragaruka ashobora no kuzaza kunyisabira imbabazi rero niho bibera uramufashe wenda tuvuge nge ntabwo kunshi inyuma byatuma nkwanga kuko kubibona si uko ibyo utabona biba bitaba ahubwo iyo ubibonye biba byarageze ku yindi ntera rero ngiye nkufashe nkunda umuntu nyingenga muri make mufashe ukanyereka ko unsabye imbabazi ubikwiye ku mutima ntiwihagarareho uvuge ngo reka reka ngo ntakintu ngo tuvuga nanga iki ngo kora icyo ushaka ngo nyine ngo urambonye ngo kora icyo wumva ushaka njye rero unshire gufa ati bebe wanjye byagenze gutya ni umubiri byanze iki ndabikora impamvu wamwumva ni uko nawe wumva ntagaruka mbikora ahubwo baravuga
Irinenge kuvuga reka cice. Bavuga ngo cice tubwire ko bavuga. Nubwo ari narigiye guca ariko rekwa niteja abise. Eh. So. Umukunzi wawe se murira kujyana ikibazo ryanyu. Nimubyibuka neza. Last week. Ukimwe rugishize mu mwaka wa iki. Ni kintu tutatwananiye kumvikanaho nyine. Birangira tubipfuye bibaseriye. Biyosiriye. Ariko byaje kurangira neza mu babari. Ntabwo tujya turenza umunsi umwe tukikira akanya. Exactly. Wumvishe. Ni no muri bira barye baravuga ngo nimba ngo ucwanye n'umuntu ngo nagashira amasaha 24 kimurakari. Kimurakari. Izuba rijye rirenga. Izuba rijye rirenga. Byarangiye. Natwe niko tumeze. Kupre yanyu kabisa iyo mwarakariye undi ntabwo amasaha 24 yashira ntabwo bibona ntabwo yashira utaramo ubwo yashize twaba twanarangizanyije mwamwana arangije ubwo nyine njyewe dushwanye amasaha 20 umunsi ukarangiye tutavuganye tutiyunze namenya ko byarangiye ari we nawe ndorore mu makosa ni wewe cyangwa ni wewe njyewe oya ntabwo nakivuga ariko n'abakobwa mugira amafuti narangiza mukiyagarara oya ntabwo twiyagararaho ahubwo wumva ya mafuti ngiye nimba yamfatiyemo mubwire ikintu cyumve usobanurire wumve icyatumye nkora ayo mafuti kandi abahungu iyo yarakaye we ahanini nta nubwo bashaka ko muvugana yego mu gihe ngiye mba ndi kwinginga mvuga basi mvugisha waba bashaka kukuvugisha umujinya washize nahise warakoze iki ntabwo nakivuga ntabwo nakivuga ntabwo yamamagaye inshuro nyinshi zigera kuri 15 namwitaba utamwitaba we nyine ahita yumva ko mfite indi mpamvu nanze kumwitaba wamubwiye ko ari iyo mpamvu nanze kumwitaba ibi namubwira ahangaha umubwire ko atambubeshye namubeshye nari ndi mu kazi telefone nayicaginze nibagirwa no kujya kwirebaho nyine nsanga telefone nayicaginze nyine ndi mu kazi then bituma utabasha bituma izo nshuro zose namwitaba wetekereza ko nyine mfite impamvu tekereza kuri izuba izuba turiveho pe reka duhagarare nkanga cyangwa uhagarara nga hano mu gacucu okay atinya izuba hano uri kutubona neza nawe niba ariwe rijyaho izuba si ngiye se ko ndagakara nari nyine hari ukuntu mirasire yahura ukaba inzoko so mukunzi wawe wigeze ugerageza kumuca inyuma kuva twamenyana ushaka komeza urebe gusa yego kamagara arangaho komeza mukunzi wawe wigeze ugerageza kumuca inyuma kuva twamenyana wapi nta narimwe mutaramenyana oya nari kumuca inyuma tutaramenyana kandi aze guca inyuma uzi icyo ari cyo yego ni iki kuba ufite umukunzi si byo kumuca inyuma ni ukuryamana n'umuntu wo hanze kandi ufite umukunzi ni ukuryamana n'umuntu wo hanze kandi ufite umukunzi yego ajyashya se wowe hoya icyo gihe ntabwo turakigera turacyabura undi mwaka umwe dukundana akabona gushya tumaze umwe urumva turacyabura nk'undi umwe amaze umwe acyabura n'undi mwaka umwe none se reka nkwibariza utubazo tw'amatsiko nicyo umuntu yakora kugira ngo ucinye mu mukunzi wawe like nk'urugero umuntu aguhaye miliyoni 5 ngo ucinye mu mukunzi wawe wamuca inyuma mvugisha ukuri to be honest utangiye kutubwira to be honest ngiye to be honest umaye amafaranga namuca inyuma cyangwa sinamuca inyuma miliyoni 5 miliyoni 5 z'amafaranga y'u Rwanda umva reka nkubwire rero gasara nazibonye nibwo natekereza icyo ngomba gukora wabimbwiye nyine ukajinkira imbere natekereza ko nabikora cyangwa utabikora ariko ubu ngubu kubera mu bibazo gusa nazo ndi kureba ufite bya bibazo bya bindi bya nyuma bya nyuma oya ubwo nyine ibyo ubwo byaterwa okay umuntu se guheshana ngo uryamane n'umukunzi wawe mutarakora ubu sha mazima ese nta muntu zifite gazime That's really crazy. Very interesting. So fata telefone yawe. Rama nimero z'umukunzi wawe.
ndamuhamagara nziguhe banza unyereke ukuntu wasevinze izina ry'umukunzi wawe kwanza dore tunaheruka kuvugana kera kubera iki kubera iki mudaheruka kuvugana ariko ntabwo ari kera turi saa cyenda hashize amasaha turi saa cyenda muheruka kuvugana saa sita nyuma turimo turarebera nanese ubwo turi saa cyenda ubundi buri saha buri saha mwaba mugomba utari mu kazi mwakagombye kuvugana wowe wirebye gutya fizikali tekereza ko umukunzi yagukundiye iki sha ntabwo mbizi niwe ubizi kuko nabyo ntanibyo ajya nganiriza ntanubwo ajya kubikuganiriza hanyuma se wowe utekereza ko umusore ariyo mpamvu ushobora kuza kugutereta biterwa n'icyo aje kunereta ashaka hari uwaza kunereta wenda kuko yambonye sibyo yakubonye gute yambonye akabona nyine akandiwa fizikali akavuga ngo irari hari ukuntu abahungu baremanywa akantu k'irari ahita avuga ati iki cyane ngombe nyigere akazi kagutereta agakora ibishoboka byose paka kumonye hari n'umuntu oya ni karemano mu bahungu ngira ngo ne irari ni ikintu baremanywe nakubajije niwe nakubajije ngo ni nyine mpamvu umusore ushobora kuza nanjye niza ndi kugusobanurira hari uwaza kunereta namutewe nyine bashobora kuza kureba oya ni ingero ebyiri hari uwanereta kuko yambonye wenda akanyishimira akavuga wenda uyu mwana nabonye ari umwana mwiza y'iki nyine ibintu nk'ibyo sita reka ndebe nyine uko bimeze kandi ndebe byari byo urebe wagore oke ngatwereke zandike mangaha it's about to go down iyi ni apati mukunda muri benshi cyane kabisa ni izi ngizi oya utazivuga ntabwo nzivuga utazivuga hano hari abakobwa baba baregeye ushobora guhita gutwara umugabo uri aho ngaho bajyana ushaka kugenda n'uwandi oke mbere ko duhamagara umukunzi wawe waramwizeye kangahe ku ijana 99 99 ku ijana mukunzi kariwe yavuga nese kubera iki waba waje gukoresha roti tesite kandi umwizeye kugira ngo nyine nkomfirime icyizere cyanjye kugira ngo komfirime ijana ku ijana ya so twagiye reka twumve ukuntu gahunda zimeze niza roti tesite kabisa ndabizi ko iyi pati muyikunda muri benshi cyane iyo tujya guhamagara umukunzi w'umuntu biba biri masi biri na kurizi ushaka ko umubona neza alo yo salama grand frere salama umeze mute benshi kabisa nta kibazo mwari waba umuntu umwe nakuvugisha nimba nta kibazo waba umuntu umwe nakuvugisha nimba nta kibazo ya nta kibazo bro oke njye nitwa the real gasana ndi umu youtuber mfite ikiganiro bita loyalty tests so ubu ngubu ndi kumwe n'umukunzi wawe turi live mu kiganiro so umukunzi wawe yari amamagaye asaba ko twakorana loyalty tests ubu ngubu turi kumwe nyine ndakubaza ibibazo nka bitatu ubundi umenshi amahirwe yo gutsindira gift mu kiganiro cyacu ibi ngibi ntabwo ari scam nibyo dusanzwe dukora nkadusura kuri page yacu ya YouTube ukareba ya niba nta kintu bibatwaye mwadufasha kandi ndi kumwe n'umukunzi wanjye kandi ndi kumwe n'umukunzi wanjye uri kumwe n'umukunzi wawe wowe ndetse oke nawe ubwo se muri kumwe n'indi njye ni umukobwa yarampamagaye yarambwira ngo ni umukunzi wawe yanambwiye n'ibintu ukunda yanambwiye n'ibintu ukora so yambwiye ngo aragukunda ngo kandi agukunda wenyine nta nimero zawe njye nagiraga niwe wazimaye so njye rero nashakaga ko umbwira ibyo ndi bukubaze ubundi umukunzi wawe ndamuguha muvugane rwose ntugire ikibazo ndamuguha muvugane
baramutse baratekwe. Eh? Aza je je mpamagare je ndi kumwe n'umukunzi wanjye hano. Wowe uri kumwe n'umukunzi wawe? Yego. Ariko nanjye ndi kumwe n'umukunzi wawe hano. Wa mukobwa nje nago munsi. Eh? Nago munsi ndi kumwe na sheri wanjye hano. Wowe uri kumwe na sheri wawe? Eh. Okay. Je nandi kumwe n'angana n'umukobwa? Yambwiye ngo ni sheri wawe. So ngo muri kumwe ngaho mara ngiye kingana gute? Ayo turi kumwe kabisa na amezi 5 rwose tubiryoshye. Amaze amezi 5. Eh. Mhm. None se? Na wundi mukobwa ugira? Reka reka. Nawe? Reka reka kabisa na mukobwa ngira wundi. Se cyo turi kumwe. Eh, girlfriend wawe muri kumwe? Yego turi kumwe kabisa. Eh. Hey. Sawa na cyo kangwe neza ngo umuvugane nabi. Hani. Hani. Hello? Oui. Allô? Kuvuga ngo iki? Allô. Allô? Hani ngo uri kumwe nande? Ndi kumwe na sheri wanjye. Ngo nguki? Ngiye ndi iki cyawe rero? Ninde? Nijwi ryanjye naguriza. Yo, baby, sorry baby, n'ukurikimana nabi nari. Sorry. Sorry. Ari wowe narinzi ngo n'umuteje amo turi kumamagara nawe. Umute uwo muri kumwe ninde? Uwo muri kumwe ninde? Banza mbere mbaze ngubwire basi. Eh. Nta kintu numva byavuze nabyumvishe. Mumaranye ntago narinzi yuri ntago narinzi ko akora bino bintu ntago ni. Mumaranye amezi angahe ngo muri kubiryoshya? Bateka mitwe. Iya busukuru ari umuteka mitwe naguwa mubwiye amagambo yose. Turi kumwe kabisa nabyo tupanga ni imbere. Uwo muri ku best muryoshya muri kubiryoshya. Wambwiye ko na best ugira uwo nguwo ninde muri kumwe? Sheri ni best umugore. No, nongere kunyita sheri. Please. Igihe cyose tumaranye umwaka hafi n'amezi abiri uri murambeshye. Oh, calm down. Ndumva ari na mushyashya kwanza. Ko ndumva wonara wara mumenye nyuma yanjye. Mana yanjye. Umva. Tumerize tuvuganye. Umwaka wose ibintu byose nagukoreye byose ubihinduye ubusa. Best. Ako ba best babaye ba best we. None se kumva ari best ari birenze best wo umaze kuvuga ni girlfriend irindi ngo ni best mani mujye kucya abahungu mubeshye ndi cyose tumaranye ibintu byose nagukoreye umbwira ngo urankunda ngo tuzabana cyokoza bro urakoze umbwira ngo ukeneye ikindi kinga kiguha ubizi neza ko nakazi twamenye listen twamenye nakazi ugira uri imbobo n'amafaranga ufite njyewe nkugurira telefone sibyo ikintu cyose ushaka waba ukina amafaranga kumba baguhejyanye muri abo bakobwa gendana na ndi ikigoryo sheri no sheri byibagirwe mpamagara mu izina ryanjye urarize bose bo ani no umva ndakwiyamye igihe ubundi iminsi y'umujura ni 40 wa 40 n'umwe agafatwa kunange yaje niyemeye ngo turakunda nango tumaranye umwaka ni shiti yanjye ndagukunda no umva mukupe reka basi muguye muvugane ando bro umva bimeze bite bro yego man urabona ibintu bumwe ari umva uri imbwa cyo koze umva nkubwire uri imbwa n'uwo mukobwa muri kumwe bimenye uri imbwa nabandi bose babimenye umva bro n'ubu ngo rena gari fresh none ibintu bumwe wambabarira basi ukagerageza kunyumvishiriza uwo mukobwa basi ko uyu ari best wanjye n'ubundi ko ari best wanjye nta bintu birenze mani njye narenze ko ari abatesha muzana byivugire nguyu nabyivugire ando ada wi
Alo? Alo? Wenda kumva. Umva. Umva besti we. Ndiko kumva. Umva mukone wanu wari umugabo. Niko numva yagaye cyane yakoye. Iki na yagaye? Numva yagaye cyane yaragukoye. Naramukoye. Ihangane seri no wawe rwose. Umva madani imburu umukobwa imburu n'umugore. Umva n'imburu umukobwa imburu n'umugore simbizi sinzi n'icyuricyo. Urumva? Sinshaka no kukimenya. Ariko wumve iri jambo. Uyu munsi ni njyewe ejo ni wowe. Ngaho mugabo ego besto mugabo wanjye we. Umva enjoy. Umva. Kani gende. Hello. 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 Si wa mukubye man. Siri wa nyumba basi bwanyu. Ese wa muri kumwe naga guhagije. Urumva utanyuzwe nange urashaka kunyongeza. Na munota umwe uwo muri kumwe naga guhagije. Siri. Bobera basi umuntu basi je cyose. Umva. I'm sorry. Kuzo urakoze. Yangane. Urakoze pe. Nubundi ibi byari kuzakomeza paka. Yangane mu. No. Nari urakoze. Ngo nabagome. Nimbwa mayi. Yangane kabisa yangane. Cyiza nuko menye ukuri. Na undi muntu wazongera kuneka imitwe gute. Maze gukundana n'umuhungu umwaka wose. None ngo afite undi mukobwa bari kumubwira ngo muzabana.